Ndabasuhuje, mbifurije kugira ibihe byiza. Ikaze kuri GB Empire, isoko y'amakuru yubaka sosiyete. N'amakuru akomeje kugenda ababaza benshi, n'impanuka iteye ubwoba cyane yaje kuba yakumvikana mu mujyi wa Kigali. Uko byakomeje kugenda bigaragazwa, abantu bagera ku 8 bose baje kuba bakitaba Imana. Gusa byakomeje kugenda bibabaza benshi. Amakuru atugeraho aragaragaza ko mu by'ukuri imodoka ya Hoho yari itwaye umucanga n'indi ngo mu by'ukuri iza kuba yagongana na tripartite, biza kuba byarangira ngo abantu bagera ku 8 bapfuye, abandi bagera kuri 6 barakomereka bikabije, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Gusa ibinyamakuru bitandukanye byakomeje kugenda bihagera, BTN ndetse n'ibindi binyamakuru bikomeza kugenda bikora inkuru zikomeza kugenda mu by'ukuri zubaka sosiyete, byakomeje kugenda byandika amakuru akomeza kugenda agaruka kuri iyi mpanuka. Ni impanuka ikomeje kugenda ishengura benshi. Ubwo ngubwo mu by'ukuri imirambo yuzuye mu muhanda. Byakomeje kugenda bibabaza benshi ubwo bakimara kuba babona iyi mpanuka ikomeje kugenda itera benshi ubwoba. Ni impanuka mu by'ukuri yaje kuba yadukanga tukimara kuba twayibona. Tukomeje kugenda mu by'ukuri tubona benshi bakomeza kugenda bagaragaza ihahamuka riteye ubwoba cyane, nyuma yo kubona benshi bakomeza kugenda baryama mu muhanda. Gusa byakomeje kugenda byumvikana ko abagera ku 8 bahise bitaba Imana, abandi 6 baza kuba bakomereka. Niyo makuru akomeje kugenda atangazwa kugeza kuri aka kanya. Ukaba mu by'ukuri benshi bakomeje kugenda bagaragaza agahinda n'amarira biteye ubwoba cyane, nyuma yo kubona mu by'ukuri benshi bakomeza kugenda burira ubuzima muri iyi mpanuka yaje kuba yaterwa n'imodoka ya Hoho yari yikoreye umucanga. Gusa biza kuba mu by'ukuri byarangira igonganye n'imodoka ya Coaster cyangwa se tripartite, biza kurangira abagera ku 8 bitabye Imana, abandi bagera kuri 6 baza kuba mu by'ukuri bakomereka bikabije cyane. Gusa nk'uko byakomeje kugenda byumvikana, abandi 2 baje kuba baburirwa irengero bari muri izi modoka. Nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, Tantibo wari uri muri iyi modoka ya Hoho yari itwaye umucanga yaje kuba yabura. Uko byakomeje kugenda bigaragazwa, baracyarimo kumushaka muri uyu mucanga. Ariko ndakubwira ngo ni inkuru ibabaje cyane ikomeje kugenda ibabaza benshi, bakomeza kugenda bagaragaza ko ibi ngibi mu by'ukuri bikomeje kugenda bigaragara, byakomeje kugenda bitera benshi ubwabo bakomeza kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye, bavuga uti mu by'ukuri benshi bakomeje kugenda bagaragaza ihahamuka nyuma yo kubura abo bakomeje kugenda baburira muri iyi mpanuka. Ubwo ngubwo mu by'ukuri imiryango y'abaje kuba bapfira muri iyi mpanuka bakomeje kugenda bahakira, bakomeza kugenda bagaragaza agahinda n'amarira, bavuga ko mu by'ukuri batari buze ko babura ababo, babyihangane. Nk'uko kandi Polisi y'u Rwanda yaje kuba yahagera, akomeje kugenda ishishikariza buri muturarwanda wese utega imodoka by'umwihariko kugenda agira amakenga abamutwaye mu modoka, kubera ko nuza kuba wareba shoferi wari utwaye imodoka yaho, byagaragaje ko mu by'ukuri yari imaze kuba yafata ibisindisha. Kandi nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, wari utwaye imodoka ya tripartite isanzwe mu by'ukuri itwara abagenzi nawe baje kuba bamusangamo alcool. Ukabona ko byakomeje kugenda byumvikana ko nyine impanuka zikomeza kugenda ziterwa n'abashoferi by'ukuri byumvikana ko baje kuba bafata ibisindisha. Ukabona ko bikomeje kugenda bibabaza benshi mu baturarwanda, bakagaragaza uti nta mushoferi ugomba gutwara imodoka yanyweye cyangwa se yasinze, kubera ko burya ubutwaye ubuzima bw'abantu benshi. Ubwo biraza kumvikana ko abashoferi benshi bakomeje kugenda batwara imodoka basinze, ukaza gusanga mu by'ukuri bakomeje kugenda bateza impanuka, benshi bakaburira ubuzima. Ni impanuka ikomeye cyane ikomeje kugenda ibabaza benshi. Barakomeza kugenda bagaragaza ngo mu by'ukuri abantu baje kuba bapfira muri iyi mpanuka, ubwo ngubwo baravuga uti baraza kudinda ishyaka bitewe n'abacu twabuze. Bukaza kuba wasanga donc benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bitandukanye, bagaragaza ngo abashoferi baraza kuba bahanwa, kuko ntabwo mpamye ko umuntu utwaye abantu 55 ariko mu by'ukuri kugenda winywera inzoga mu muhanda. Ibi ngibi biraza kugaragaza ko abashoferi bamwe na bamwe bakomeza kugenda bateza impanuka ku bushake, bitewe n'uko nyine Leta y'u Rwanda ikomeza kugenda ibuza buri mushoferi wese mu Rwanda gutwara imodoka yasinze. Ugasanga benshi barenga ku mategeko, baje ko bafata ibisindisha, ugasanga bibuze ko bateza impanuka mu muhanda. Iki ngiki mu by'ukuri ukabona ko Leta y'u Rwanda ikomeje kugenda ibigaragaza uti nta mushoferi n'umwe wemerewe gutwara imodoka mu Rwanda wafashe igisindisha, ndetse no kuba mu by'ukuri watwara imodoka unywa ibisindisha ntabwo byemewe. Nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa, za alcool ukomeza kugenda wisuka mu bisindisha biraza gutuma bikomeza kugenda bikurya mu bwonko, ujya uhora usinda nyine. Ubwo bikumvikana ko nta muntu wemerewe gutwara imodoka mu Rwanda yafashe igisindisha wese. Nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa na traffic yo mu muhanda, iragaragaza uti mu by'ukuri abashoferi ibintu bari kudukora, bagakoresha impanuka za buri munsi, bagatuma abagenzi bapfa, Abanyarwanda bagashira. Ibi ngibi mu by'ukuri biraza kuba byagaragaza ko benshi ubwo ngubwo bakomeje kugenda bihanangirizwa abandi Banyarwanda baburiye ababo mu mpanuka. Barakomeza kugenda bagaragaza uti abashoferi baratwishyura. Ubwo ndi kwibaza ngo mu by'ukuri abashoferi baraza kwishyura abantu gute? Ubwo nanjye byakomeje kugenda bincanga. Gusa nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, uretse Tanti Boy wari utwaye muri iyi modoka yaho waje kuba wabura, biri kumvikana ko bakiri kumushaka mu mucanga. Ariko shoferi wari utwaye imodoka yaho ndetse na tripartite byakomeje kugenda byumvikana ko babaye bazima. Ahubwo mu by'ukuri abagenzi bagera ku 8 bose bahise bitaba Imana ako kanya, bikumvikana ko abandi bagera kuri 6 baje kuba bakomereka bikabije. Ariko ubwo ukaza kuba wasanga benshi bakomeje kugenda bagaragaza uti mu by'ukuri abashoferi bakomeje kugenda bananira polisi, ugasanga bakubujije gutwara imodoka wasinze, ahubwo waburenze ku mategeko ya polisi. Mu by'ukuri wifatiye inzoka, uri kugenda mu muhanda wose, n'abagenzi nabo bari kugenda bakureba, bakirengagiza ko nubwo batwaye ariko ubuzima bwabo mu by'ukuri bagomba kuba baburinda. Ariyo mpamvu polisi yakomeje kugenda igaragaza ko mugenzi uteze imodoka, hita ugaragariza polisi mu gihe ubonye hari umushoferi ugutwara uri kunywa inzoga. Biri kumvikana ko mu by'ukuri nta mushoferi mu Rwanda uzongera guhabwa permis cyangwa se gutwara. atwara imodoka afata ibisindisha. Bikumvikana ko abagomba gutwara imodoka mu Rwanda batagomba kuba banywa ibisindisha ibyo ari byo byose, byaba itabi cyangwa inzoga, kubera ko mu by'ukuri bikomeza kugenda bituma benshi batwawe muri izi modoka bakomeza kugenda babura ubuzima. Ukaza kuba wasanga benshi barakomeza kugenda bagaragaza uti: "Leta y'u Rwanda iraduha indishyi bitewe n'abacu twashe kuba twabura mu mpanuka." Ukaza kuba mu by'ukuri wasanga rimwe na rimwe hari abahamutse, abandi bakomeje kugenda bafatwa nyine bitewe n'ihamuka bakomeje kugenda babona muri iyi mpanuka, abandi ukaza kuba wasanga bacitse amaguru. Ubwo ngubwo mu by'ukuri baje kuba bahura n'ihungabana rikomeye cyane, nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa na Polisi y'u Rwanda. Bikomeje kugenda byumvikana ko abakomeje kugenda bapfa muri uyu mwaka w'2025 bakomeje kugenda biyongera bitewe n'impanuka. Ndakubwira ngo impanuka zakomeje kugenda ziyongera mu muhanda, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa na traffic. Polisi mu muhanda ikomeje kugenda igaragaza ko impanuka zikomeza kugenda zizamuka kuri level ihambaye cyane. Ukaza kuba wasanga abashoferi batwara imodoka, muze kuba mwagira amakenga. Polisi iragaragaza ngo umuntu tuzafata atwaye imodoka yasinze ntabwo mu by'ukuri azongera gukandagira kuri volant, cyangwa se ntabwo azongera kuba yatwara imodoka, bitewe n'uko burya uje kuba wafata igisindisha ukajya gutwara abantu, uzaba uri gukina ku buzima bw'abantu. Yego, kuko birumvikana, nimba ufite imodoka cyangwa ufite volant, utwaye abantu benshi cyane. Birumvikana, utwaye abantu 50, 30. Aba ngaba mu by'ukuri ni abantu ugomba kuba warinda ubusugire bwabo, bw'ubuzima bwabo, kubera ko mu by'ukuri nuza kuba waruha baraza kuba bapfa. Ariko abagenzi namwe mukomeza kugenda mugaragaza uburangare. Ni gute wemera ko umuntu agutwara ukabona ari kunywa inzoga ukabyihorera? Abandi bakagaragaza uti: "Ese turaza kumenya gute ko abashoferi rimwe na rimwe bafata amazi ya Nile, cyangwa se mu by'ukuri bagafata uducupa twa Nile, bagahita bashyiramo za kanyanga, bakagenda banywa ukagira ngo bari kunywa amazi?" Ubwo mu by'ukuri iyo système niyo ikomeje kugenda ikoreka kuri aka kanya. Uraza kuba mu by'ukuri wasanga umuntu afata energy, kubera ko ari agacupa katabonerana, araza gushyiramo inzoga zisindisha, ubundi mu by'ukuri agenda anywa ugira ngo ari kunywa energy, kandi energy ni ikinyobwa cyemewe, ntabwo gisindisha. Uraza kuba mu by'ukuri wasanga benshi bakomeje kugenda bagaragaza uti: "Ntabwo turi buze kuba twamenya ese umuntu utwaye imodoka yanyweye ibisindisha cyangwa ntabyo yanyweye," bitewe n'uko bakomeza kugenda bajijisha. Ubwo benshi barafata za kanyanga bakazishyira mu macupa ya Nile, bakagenda banywa, abagenzi nabo uti: "Mu by'ukuri bari kunywa amazi." Kumbe ubwo umushoferi ubatwaye mwatangiye mubona ari muzima, ariko ukagenda agenda ibirometero byinshi, ubwo ngubwo aragenda tubwenge anasinda. Biraza kuba byatuma abo atwaye bari buze kuba bahungabana, cyangwa se bashobora kuba baza kubura ubuzima bwabo, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Iyi modoka yaho yagendaga yirukanka cyane ku muvuduko wambaye cyane, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, ikaba ari kugenda ibirometero 45 mu minota itarenga 15. Ukaza kuba wasanga, nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa nyine, byakomeje kugenda byumvikana, abakomeje kugenda bareba muri televiziyo cyangwa se ubasha kuba barebera umuvuduko w'imodoka runaka, ariko baza kuba basanga uyu mushoferi utwaye imodoka yahoho niwe waje kuba wateza impanuka iyi modoka ya tripartite. Biza kuba byarangira abagenzi umunani bose bitabye Imana, abandi bagera kuri batandatu barakomereka, nk'uko kandi bikomeje kugenda bitangazwa na Polisi y'u Rwanda. Traffic ikomeza kugenda igaragaza ko abagenzi mutega imodoka, iki kintu Polisi y'u Rwanda ikomeje kugenda igaragaza uti: "Gicika muri uyu mwaka wa 2025, twinjire muri 2026, buri muturarwanda wese azi kureba umushoferi umutwaye, agaragaza uti: 'Umushoferi ntabwo uri buntware ngiye mu by'ukuri uri gufata ibisindisha.'" Yego, muze kuba mwagira amakenga, kubera ko nutagira amakenga ubuzima bwawe buri buze kuba mu by'ukuri bwaburira muri iyi mpanuka, nk'uko byaje kuba byakumvikana. Burya impanuka ntabwo iteguza, cyangwa se urupfu ntabwo ruteguza. Mu gihe cyose utwaye imodoka, irinde gufata ibisindisha nyaboneka, kubera ko nuza ko watwara ubuzima bw'Abanyarwanda, cyangwa se mu by'ukuri nuza ko watuma Umunyarwanda umwe apfa, uzaba uri gusenya igihugu cyawe, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa muri gahunda ya Gerayo Amahoro. Polisi y'u Rwanda ikomeje kugenda ishishikariza abatwara imodoka bose mu mujyi wa Kigali kimwe no mu ntara zose z'u Rwanda. Bakomeza kugenda bagaragazwa ko gahunda ya Gerayo Amahoro igomba kuba yakubahirizwa, bitewe n'uko nyine byumvikana ko Gerayo Amahoro ni gahunda yo kuba mu by'ukuri umuntu utwaye, ugenda n'amaguru, cyangwa se n'abandi bose bakomeza kugenda bakora ingendo, bagomba kuba mu by'ukuri bagerayo amahoro aho bagiye. Gusa bije kuba byakumvikana ko ari inkuru mbi ije kuba yakumvikana mu Rwanda, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Abantu bagera ku munani baje kuba batitaba Imana. Gusa nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa, hari abakomeje kugenda bakomereka bikabije cyane, ukabona ko ubuzima bwabo buri mu marembera, cyangwa se akanya akariko kose bashobora kuba baza kuba bakitaba Imana. Ubwo mu by'ukuri bikomeje kugenda bibabaza benshi. Ubwo barakomeza kugenda bagaragaza ihamuka riteye ubwoba cyane nyuma yo kubona ababo baje kuba baburira ubuzima muri iyi mpanuka. Ugasanga benshi nyine barakomeza kugenda batanga ibitekerezo bitandukanye, bagaragaza uti: "Mu by'ukuri muraza kutwishyura abantu bacu." Ubwo nkibaza uti: "Abantu baraza kuba babishyura gute kandi bapfuye?" Kandi impanuka mu by'ukuri zibaho, ariko zirakabaho by'umwihariko utabigizemo uruhare w'umushoferi utwaye imodoka. Mu nyumvire ko watwara imodoka, ariko ukaza ko mu by'ukuri utwaye imodoka uri gufata ibisindisha, uzi ko utwaye mu muhanda kandi hagenda ibinyabiziga bikomeye cyane cyangwa se byinshi cyane, kandi uzi ko uri kugera no mu muhanda mu mujyi wa Kigali haba harimo ibinyabiziga byinshi cyane, biraza kuba byatuma Polisi y'u Rwanda ikomeza kugenda igaragaza ko bagufata utwaye wasinze bahita bakwaka perime yawe, bakaba bayambura ubuzima gatozi. Bikaza kuba byatuma uri buze kuba buri umugati, cyangwa se uri buze kuba buri akazi kawe, bitewe n'uko waje kuba watwara imodoka wasinze. Ibi ngibi mu by'ukuri ingaruka ziva mu gutwara imodoka wasinze ni ukuba wateza impanuka mu muhanda, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Ugasanga Polisi y'u Rwanda ikomeje kugenda ishishikariza buri muturarwanda wese ukomeza kugenda utwara imodoka gutwara imodoka atasinze. Ndetse kandi n'uwaje kuba yatwarwa mu modoka cyangwa se umugenzi ari buze kuba yagaragaza uri waje kuba watwara imodoka yasinze. Nimero wahamagara kuri polisi ni 114.